None humenya bita gitinze None huko kumenya giye kuza Nabajyaga bashidikanya Dore bose bafite ubwoba Bari bazibyenda kubaho Bagakuka imitima Dore abahanga bisi bose Bahagurutse Ngo basana sana hari barebe Kw'iminsi ya kwicuma Ariko igisubizo cyabuze Bose bashobewe Icyerekezo isi yatiganamo Giteye ubwoba Ibiri kuba ku isaba n'abimana Ibidutunguye Ahubwo bituma turushaho gushikama dushize ubwoba Turushaho gusobanukirwa Ku ijambo ry'Imana rukuri Ko nta na kimwe byavuze kizahera Mbabwira icyorezo gikomeye dukwiriye kwirinda tukakirwanya twivuye nyuma kuko n'indwara mbi cyane kikirindwa kurusha coronavirus kuko cyo kitwica burundu icyo cyorezo n'icyaha cyatumu nzimitima ari kugishimishije umuti wacyo warabonetse Binyuze mu maraso ya Yesu umwizeye arakira Ahubwo bituma turushaho gushikama dushize ubwoba Turushaho gusobanukirwa Ku ijambo ry'Imana rukuri Ko nta na kimwe byavuze Kizahera Hanyuma y'iyo mibabaro yose tuzabona umwami Yesu atungutse ku bicu arangurure n'ijwi rirenga abapfiriye muri we nibo bazabanza kuzuka natwe bazaba bakiri bazima duhinduke tuzamuranwe nabo tumusanganire ku bicu tuzabana n'umwami wacu iteka ryose maranishe iyo mibabaro kubwirana ayo magambo Nagura marira yose kumaso yacu Kanduru puniru zongera kuba ukuni Imi warogo kutaka Kuriga nibizaba ukundi Kukitya mbere bizaba Nishize Izaha nagura marira yose kumaso yacu Urupfuniro zagera kuba ukundi Imiborogo kutaka Kuribwa ntibizaba ukundi Kuko ibya mbere bizaba ukundi